Hello friend, uyu munsi wa none ngiye kukwereka ukuntu ushobora kureba match ukoresheje telefoni yawe. Ubu tugiye kureba match ya Man City na Inter de Milan aka kanya tuvugana, murabizi ko iri kuba guys. Turaza hano kuri Chrome cyangwa se kuri Opera bitewe na browser ukoresha wowe. Ukandeho gutya ujye muri search, wandikemo Score 808, then usearchinge, ushakemo noza isa gutya Live Sport 08 Live Sport ya gutya, uraza ukandeho kuri iyi link gutya, tujyane akantu ku kandi, numara gukandaho barahita bakwereka football, barakwereka nyine football, basket cyangwa se n'indi mikino, wowe urareba iyo ushaka, bahita bakwereka match ziri live nk'uko ubibona gutya, hari Brighton Wolves, Man City, Inter, Club Brugge, Dortmund. Ubu tugiye kureba na match ya Man City, uraza ukandeho hano kuri Man City, numara gukandaho haraza option zimeze utya, ibi bintu byo kwamamaza urategereza birangire guys, urategereza birangire bino byo kwamamaza, urabona ko Man City ifite 0 na Inter ifite 0, biracyari 0-0. Ibi nibirangira uraza kuri iyi option guys witonde, iyi option yo nta kuyisimbuka, kano kantu ni uguhuza aka kantuza n'aka, ni lock and key, uraza ukurure hano aka kantuza ni nk'akagufuri uze ugashyiremo hano, reka tubikore, uraza gutya ubihuze gutya bifitinge, murabona ko bihise biba verified. Noneho reka turebane match guys, tayari ubu match yagezemo nk'uko mubibona, turi kurebana match ubu ngubu guys, ngira ngo muri kubibona bigeze ku minota 54, Inter 0, Man City 0. Nimba iyi video igufashije muri comment nyandikira umbwire ngo birakora cyangwa se ntibikora, umbwire aho ugira ikibazo tujye tubana buri munsi, ushobora kujya uza hano ukareba match uko ushaka guys, ibintu byagufasha, urabona ko uri kureba match nta n'ikibazo. Wowe wajya guhura n'ikibazo ngo DSTV ngo yabuze réseau, urabona ntari kureba match neza. Ikindi guys ushobora kuza ukareba match yawe full screen gutya, urabona ko match iragaragara neza cyane, urabona ko igaragara. Nimba iyi video igufashije kora subscribe kuri iyi channel ya Samba Boy tujye tubana buri munsi guys, ciao ciao ndabakunda.